ibintu biranga umukobwa ugukundira ibyo utunze. Ikibazo cy'abakobwa bakunda ibintu ku buryo burenze ubukenewe gikomeje kuba inkeke mu basore batari bake. Gusa kuvuga ko abakobwa bose bakundira abahungu ibyo batunze gusa ari ugutekereza hafi. Dore bimwe mu bigaragaza umukobwa ugukundira umutungo wawe. Inshuti ze niko ziba zimeze. Niba uwo mukobwa asanzwe agendana n'abandi bakobwa bakundira abasore imitungo yabo, akenshi nawe niko bameze, nta rukundo bagira. Ariko nanone ni ukwitonda, hari ubwo nawe yaba atameze nkabo. Umukobwa ugukundira ibyo utunze agira amatsiko yo kumenya umutungo wawe. Muri imwe mu bimuranga habamo gushaka kumenya umutungo wawe kuva bwa mbere mukimenyana, kuko nta kindi aba gushakamo. Ikindi, bene abo bakobwa bakunda impano zihenze. Ntushobora kumushimisha namba. Buri gihe aba ashaka ko umugurira ibintu bihenze, kandi umugurira ikintu akabona ko washobora no kugura ikindi, bityo kumushimisha bikananirana. Ahinduranya abakunzi akurikije amafaranga. Umukobwa nk'uwo akunda kwambara neza no kugusekera kubera ko agukeneye. Agerageza kwigira mwiza bishoboka byose kugira ngo yiharire abasore bose bafite amafaranga. Ngo ngizo zimwe mu bimwe mu bimenyetso bigaragaza umukobwa utagira urukundo muri we, ahubwo wikundira ibintu.